Nzawuzirikana mu buzima bwanjye. Nzibuka Uwiteka Imana yanjye yampaye uw'urukundo rwanjye, uzankunda njye n'abanjye, yaba uwanjye ntabe rusange, akamenya imbaraga nke zanjye. Nizihiza myinshi gusa igahigwa n'izo umunani, umunani z'ukwa munani, umpa ikirenze umunani, urukundo rw'umutoni rutumye mpagarara nta gakoni, niko kukwiye kwitwa umugeni wa Eugene ugengwa na Nyagasani. Yego nahuye n'impanuka, nkabaho ntazi ko ejo nzanaramuka, nkaho iby'urukundo rwacu utabyibuka, ubwoba nagize ndabwibuka, numvaga ahari ngiye no gukenyuka, ufatanya n'Imana muranyunga, umutima ugukunda ukomeza kwaguka. Oya rwose sinzabyibagirwa, nzaguma mbyibuka, ishyaka n'urukundo umbwira ko utazansiga, ku bwanjye inzozi n'akazi wemera no kubisiga, mbese impano wampaye irenze n'uko nabikekaga, byose birandenga nkabura n'uko nabivuga, nta magambo ahari asobanura uko ngushimira, wenda nundeba mu maso ujye ubyibwira, kuko ari wowe rukundo rw'ubuzima bwanjye, iyo turi kumwe urukundo n'ituze nibyo biganza mu mutima wanjye, simbigize ibanga mbivuze muri rusange, kuko ari wowe rubavu rwanjye, ni wowe ndoto z'ubuzima bwanjye. Dore abazungura b'imico yacu ngabo, umunezero erega irizaba imbuto, agakurikirwa n'isheja rika niba ukiri muto. Ndagushimira Mana ko wajyaga unabanyereka, mu nzozi sinifuze no gukanguka. Tuzabaha ibyo tubagomba cyane muzaguma museka, agahinda nikaza tuzakabahunza. Turabakunda bana bacu mujye mubyibuka. Sinzi uko ubyumva mukunzi, nari ngamije kukwibutsa uyu munsi. Nzaguma mbikore n'ubundi kuko ngukunda kurusha abandi. Kadusangire uyu munsi bavandi, tuzabikore n'ubundi, nakagaruka ndabizi.